ibakunze ba Mr. mstrco ndamumeze muteye nk'uko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere kuri uyu mugabo bita Sultan makenga ukomeje kugenda akora amateka ndetse n'agashya gakomeye cyane aho igihugu cya dirasi congo kikacyaje kugaragaza ndetse kikanasohora ubutumwa bukomeye cyane ndetse bukaba bwaje kugaragarizwa mu ibaruwa ikomeye ikakaye cyane ikaba yaraje kwandikwa na perezida gisekedi ndetse mu ikaba yaraje kwandikirwa mu nyubako ikomeye yo mu gihugu cya congo ndetse ikaba irimo inteko nyinshi cyane ni mu gihe ibi ngibi biri kugenda bitangazwa hirya no hino akenshi ko biri gutegwa n'igisirikare cya faridise kiri gukora amahano akomeye cyane asigaye ubundi mu makumyabiri na gatatu ikanga kwihanganira ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse ibi byose bikaba birimo bishakirwa igisubizo gikomeye cyane ntitwabagezeho amakuru tugende twiyibagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ko byanze bikunze biri gufatirwa ingamba zikomeye cyane aho amahanga ari kugenda avuga ko bimaze kuba agaterera agatereranzamba tuti bakunze ba misita joyinda nk'uko twiyemeje ko tuzajya tubabwira buri kimwe cyose cyangwa buri uko bwije n'uko bukeye ubasha guhorana natwe ndetse ubashe no kugira icyo utugezaho mu izina rya n'ububasha bwawe kuko Yesu ya umwami wacu reka tubashe kwerekeza muri aka gace ka rumangabo aho ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba ntabwo twabagezaho amakuru tugende twiyibagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ko perezida Gisekedi yaba yahuye n'ikibazo gikomeye cyane aho umujyi we wabashije kugotwa ndetse ukagotwa mu buryo butandukanye aho m makumyabiri na gatatu ye kumva ko hajemo agatotsi katari keza mu gisiga cya faridese ndetse n'abasanzwe bacunga umutekano muri congo n'uko ako kanya nshya kubyumva yashatse kuba yakwitabara mu buryo bwo kuba yakwidefanda mu buzima butandukanye ariko ibi byose bikaba bitaragize icyo bitanga ni mu gihe bakunzi ba Mr ya joni TV yuko twababwiye ko buri kimwe cyose kigiye kuzajya kibagereraho ku gihe mu bubasha bwanyu no mu bisingizo byanyu ku bwawe dukoreshwe umwami wacu ndetse aho bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane basha kugendana natwe mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi aho ubungubu tukomeje kugenda tuba ikibazo gikomeye cyane aho amahanga amwe n'amwe atangiye kugenda yifashisha inzira zose impande zose ndetse aho mu makumyabiri na gatatu yabashije kuba yagira icyo ikora ariko ibi byose igisirika cya faridese kikaba kiri kugenda gikubitwa ndetse n'abacancuro babo bakaba bari kugenda bakubitwa ndetse hakaba nta wundi muntu uri kubishyiramo uruhare cyangwa se kubidevoropinga ndetse bikaba byagira uh, divurope ndetse bikaba byakwi byaba byagenda iyo bijya cyangwa se bikaba byagira icyo bikora nuko ngubu bimaze kuba agatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba ni mu gihe rero bikomeje kugenda bishakirwa igisubizo hirya no hino ariko nibigire icyo bikora tuti bakunze ba mesita joyinda nk'uko twavuze ko buri kimwe ku kindi cyangwa se buri saa n'umunota tugiye kuzajya tubagezaho amakuru akomeye cyane ndetse ubungubu aho bikomeje kugenda biba ikibazo ndetse aho umujyi Goma habereye akarasisi gakomeye cyane ndetse bikaba bimaze kugira agaciro ka emuventi turuwa kamaze gusaga hafi miliyoni ebyiri zikaba zarabashije kujya mu kigega cya m makumyabiri na gatatu asiga uwundi zikabasha kuba zaharanira no kurwana n'igisirikare cya faridece ariko ibi byose bikaba biri kugenda bitangarirwa amahanga yose bikaba bivugwa ko byanze bikunze muri aka gace kabonagana General muhozi ko yahigereye akabasha kurwana n'igisirikare cya faridece ari nayo mpamvu ari nayo mpamvu kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye ntabwo twabagezeho amakuru twiyibagize ibibazo biri kugenda bibera mu baturage cyane cyane mu gace kabo ukwabo ndetse no mu gace kabo na aho ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha akaba yarakibuze ariko ukaba utapfa kubimenya cyangwa se ukaba utapfa kumenya inzira abicamo ni mu gihe amakuru yose ajya gusohoka yabanje gutangwa hakiri kare bitewe n'ikibazo ari runaka bakunze kwiyamamariza sitatiyo TV nta kindi dupfa nta kindi tubasha kuba tutumvikanaho neza cyangwa se nta n'ikintu duhurira mu kibazo cya byari ibibazo bikomeye cyane ahubwo kugeza kuri izi za nuko ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka akomeye cyane ndetse n'ibizazane bikomeye cyane aho amahanga make make cyangwa menshi cyane atagira uko barika asanzwe yihuza ndetse agahamagara ndetse bikabasha kuba byafata indi ntera ikomeye cyane reka aya mahanga ari kugenda ashoboka perezida Gisekedi tubashe kuyagorogoza cyangwa se tubashe kuyashyira mu mwanya w'ibintu bikwiye cyangwa se bifite umucyo turebe uburyo bazarya bakina bitewe n'ikibazo runaka aho bikomeje kugenda biba ikibazo agikomeye cyane tuti bakunzi ba mesitajiyo yenda nkuko twavuze ko buri amakara yose tuguze azajya kugezaho cyangwa se azajya agera kuri ako kabazo kaba gatunganyijwe n'ako ngako ko batazajya babura mu rugo nuko ubu kuri iyi saha bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse abamahanga ari kuvuga ko kongo izahora mukangaratete mu bibazo bidashira bitewe n'ikibazo runaka babasha kugirana ndetse bikaba bimaze gufata indi intera ikomeye cyane inshuti bakunzi ba misitajoyi na tivi n'ubwo ubu ngubu twiyemeje ko buri kimwe cyose kigiye kuzajya kibagirira ku gihe k'ubwubasha bwanyu no kubw'imbaraga zanyu ndetse bikaba bigiye gukorwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ibi ngibi byose bikaba bigiye gukoreshwa iyo bwavaga cyangwa se n'iyo bwageraga hasigaye ubundi kugira ngo tubashe kugendana isaha n'umunota Reka tubashe ko amurki wa ahagana a muhanda uzamuka ku musozi wa amurka ibintu byaje gukomera muri gahunda muri gahunda ko iki gisirikare cya da kirimbo kihangana na iji sirkari Ko byanze bikunze, hagomba kuzasigaramo umwe wikihebe cyangwa se wikiawe ikihebe ndetse sigara ngombwa ko umwe yasigara. Ariko ngomgbako nzira nyinshi zikomeye zikomeye Nubwo nubwo hari mirwano haba bikaba mi wano imezute gikomeye cyane muri aka gace jane kimwe nk'uko ingabo za za emu makumyabiri na gatatu zitoje bimwe bihagije ndetse kugeza n'iyo hagira ushaka kuzana ibintu by'imigano cyangwa se bashaka kuzana ibishaka kuba byakwangiriza igihe n'uko emu makumyabiri nagatatu naba nyizeye mu buryo bwizewe ndetse na none ikindi nta kindi ngira ngo nzi ko kuba hasigaye undi muhomo